Basi umva nkubwire. Njyewe mbwira détail y'ikibazo ukuntu byagenze kugira ngo nanahageze, njyewe nabibonye ndumirwa. Icyo tugiye gutaha, turahoberana. Kaje kazarabizi iyo twaye gutaha njye. Ndabizi pe sha, ndabizi. Gikazi, wambara ugaceceka. Njye kazarabizi kuko umunsi umwe yari ahari uko byagenze umunsi w'ejo ku mugoroba, akambitse mu mvura njya mu rugo, nambara bote, imvura yagwaga. Hano mbabwira n'akantu, ikote nambara n'ikote, nta kote narambara. Mwese muri kodinga ku kantu, ndabibabwiye. Yego, nta kibazo, ni urwibutso. Yego. Nambika nca ahantu. Mfata jibisi, ndayinywa. Kiribisi. Hejuru no kunsindisha. Kiri bisi, yewe. Akajibisi gato, bitambikira njya ku kazi, nshyira kuri telefone, apana ku kiruhuko, yicara mu gikari. Ndakumva. Ku mugoroba nari maze kubona ko mu mutwe wanjye byari byicanze, ntekereza gukora iriya nyine ntabwo byansose, namubwiye ngo ngiye kukwambika akantu nkuriwe. Ntabwo ndi. Nkora ku musatsi, musubiza inyuma neza areba hirya, afata n'icyuma cy'umuganga kiba gityaye, ava hasi. Wese ukata. Tuba hamwe mwashakaga. None tukora mu cyumba mu rubavu no ku kuboko, bamutemye se urubere? Ngo? Hari mu rubavu no ku kuboko. Arakubeshya, ntagire n'umuntu ukubeshya none. Hasi sinamwiboneye. Uretse gake n'umuyobozi wese uzareba cyangwa azajya kumukura muri murugo, ugasanga hari ahantu hamwe yakomeretse, sibyo? Yagiye ku ntebe agwa hasi. Kuko amaraso yuzuye ibikuta byose. Nabonye ibikuta byuzuye amaraso. Ntabwo wabonye ahantu babaga inkoko? Ndakubajije. Yego, narahabonye. Inkoko ntabwo itera amaraso. Iratera amaraso, atahita asimbuka, birumvikana. Kubera Icyuma rubere. Wakebye ijosi gusa. Ni ijosi gusa wakebye. Uzajya wese kumukura muri wowe, nta nubwo nakujejeho rimwe, kenshi ni rimwe ryonyine. Hari icyo? Yambwiye ngo ugiye kumwambika akantu mu ijosi. Oya, nasugiye gusubiza inyuma kubera. Yabaye nyine yavuze ngo yagiye kumwambika, yamubwiye ngo ngwino nkahoberana, ati ngwino nkwambika akantu mu ijosi, bagiye gutaha, ngo nyine nibwo yahise amucishamo icyuma. Mbese urabona ko yari afite mu ntoki. Kandi aho yakingisha hanze. Barimo basohoka, numva ko barimo bagiye Barimo gusohoka. gusohoka. Sha mwana Buriya iyo umuntu agiye gufata umwanzuro nk'uwo, aba yarababaye wa muntu we. Uzi ko numvaga mu buzima bwanjye ngomba kwituza, nari ndi gupanga umwaka utaha kuzashaka umugore. Inshuti zanjye, muri inshuti zanjye. Wirira amazi. Niyo mbabara. Ariko Rore, Ibyo ndabona, ibyo ndabona mu buzima bwanjye. Iyo umureka rwose aribwo uzabone n'undi mugore. Uriya niwe muntu mwari mukunda. Aho kujya mu vutu. Kumwica koko, kwica umuntu, Rore? Uzi icyabinteye? Kugira ngo wice umuntu koko? Numva nabi. Eh? Ni iki cyabiguteye kwica umuntu, kwica muto? Ikibazo ni kimwe. Amafaranga atari umunsi utayahiye. Amafaranga ubu amafaranga igihe wahombeye 300,000 byo byatuma wica umuntu? Kandi simusaba. Eh? Rore, Rore. Uzi ukuntu nabayeho. Yayijyanye kuri RIB bagufunze rero. Tena. Eh. Na gikazaragihugu nabaye ahantu hari ahantu umuntu hanyweye arahazi. Urumva, navuye mfite igitekerezo mu mutwe wanjye wari ukwiriyeho neza, nta muntu uranduranye. Nafashe umwanzuro wo kureka inzoga n'itabi, ndituriza mu mutwe wanjye. Izo imbere man wese rube wese rube rube rubere, ngiye kukubwira ikintu. Aruta mama Ruhani mwabyaranye. Ntibareshyaga ukwezi cyangwa se uko yareshyaga ko mwabyaranye, ukajya uca hano nawe agahita hano, ko utamwishe agufitiye umwana, bakageraho bakanakubuza no kujya uza no kureba umwana wawe. Ntabwo ubizi uko wagiye ubimbwira byose. Nari inshuti yawe. Uriya mwana aba reba akana kiwe asize, reba umwana wawe usize. None mana, ndebera nawe. Nari inshuti yanjye. Reba akana kiwe asize. Rube ahura hafite igihe kingana iki? Ahura. Uri kuhakorera? Eh. Uri kuhareba? Ndi kuhareba pe, ndi kureba n'ukuntu ubayeho nabi. Wakijyanye kuri RIB. Sha, umva nkubwire Rube, umva nkubwire, sibyo? Ijyane kuri RIB pe. Itange nk'uko bigaragara n'urupapuro rwawe rwabonetse. Ni n'urupapuro wanditse twarubonye. Umva nkubwire, Rube. Kandi ari njye narangiye abantu ko Abo wabirangiye bahaguze barabibona. Ifate n'umutima mwiza, wijyane kuri RIB birangire. Mu kanya ndaje ndege. Rube, wowe ifate ujye kuri RIB n'undi cyangwa cyemera uri kubyemera. Ntabwo kwemera ko wabikoze. Impungenge zashize, bari gukekakeka uwamwishe, none urabyivugire. Ijyane kuri RIB ibintu bigende neza. Ngo mufate n'amarekode mu Ujya kuri kode nubyivugire no kuri RIB biroroshye rero. None se ugira ngo ibi ngibi tuba tuganira, ntabwo ega hano hari tekinoloji mu gihugu n'izi simukadi tuba tuvugira n'ibyo tuba tuvuga biba birumvikana rwose. Cyangwa uracyemera? Ibyo wabikoze utubujije inshuti, wowe kabyara ijyane kuri RIB n'undi bintu. Muri kunyigisha ibyo byose. None se ahura iki ko nurangiza gutaba amaraso uracyakora iki? Ubwihisho tuzabuba mugira duhereze. Icyo nihisha? Ese uti wihishe ubu iwanyu ko baje bakubonye? Uzi nka mbabwiye. Ubu mama warasinziriye. Eh?